Muraho neza, ndabasuhuje. Njye ubasuhuza nitwa Pacifique. Ngiye kubagezaho ubuzima n'amateka bw'uwitwa Sebasaza Daniyeli. Nk'uko mubibona muri iyo tableau, harimo amasura abiri. Hoya, siko biri, ahubwo isura iri muri tableau ni imwe. Ni uwo bita Sebasaza Daniyeli. Sebasaza Daniyeli yavukiye mu Ntara y'Amajyaruguru, hazwi mu Karere ka Burera, Umurenge wa Nemba, Akagari ka Rushara, umudugudu ni Cyave. Sebasaza Daniyeli yize amashuri abanza kuri primary ya Cyave. Uyu Sebasaza Daniyeli yakuze azwiho ku kintu cyo gusetsa cyane, ndetse akunda umupira. Uyu Daniyeli yakomeje amashuri yisumbuye kuri GS Rushara. Sebasaza Daniyeli yakoraga urugendo rw'amasaha 3 avuye mu rugo agiye ku ishuri. Sebasaza Daniyeli yigaga kure cyane. Urumva, urugendo rw'amasaha 3 uvuye mu rugo ugiye ku ishuri ni urugendo runini cyane, ntabwo rwari rworoshye. Sebasaza Daniyeli imvura yararwaga ari ku ishuri, bikaba ngombwa ko ataha ijoro, kubera ko hari mu misozi, ari ahantu ho mu cyaro hatagezeyo umuhanda. Bagenzi be ba hafi baramuserezaga cyane, bamutuye inyuma y'isi. Urumva, cyari icyaro gikaze cyane. Sebasaza Daniyeli kuri GS yabaga uwa mbere gusa, igihe cyose azana amanota meza. Abanyeshuri baramukunda. Noneho bagenzi be, kubera ukuntu yari ashabutse cyane, akunda gusabana na buri wese, bahise bamwita Gasake. Gasake ryaragiye rirakura kugeza ubwo andi mazina yose ahavuye, bamwita Gasake. Uyu nguyu Daniyeli yakomeje amashuri yisumbuye, cyangwa se amashuri makuru na kaminuza, muri IPRC ya Musanze. Sebasaza Daniyeli yageze muri IPRC ya Musanze, hadaciyemo nk'amezi 2 ahita yinjira mu mwuga wa sinema. Yahise afungura cyane kuri YouTube, ahita yiyita Danizo Comedy. Kuva ubwo Sebasaza Daniyeli ryaribagiranywe, ndetse n'Agasake riribagirana, ahubwo yitwa Danizo. Danizo ubu ngubu amajije kuba icyamamare cyane, arazwi. Danizo yatangiriye kuzamuka muri sinema mu mwaka w'2021. Nk'uko mubibona muri iyo tableau, abo ni abanyeshuri batangiranye, cyangwa se team batangiranye bakina filime. Sebasaza Daniyeli uzwi ku izina rya Danizo ubu ngubu yatangiriye gukina comedy cyangwa se filime kuri GS Rushara. Birakomeza biragenda, arakora cyane, arazamuka, atangira kujya kukinira aho bita kuri base. Sebasaza Daniyeli uzwi ku izina rya Danizo ubu ngubu ari ku rwego rushimishije, cyangwa se urwego ruhambaye muri sinema nyarwanda. Ari gutanga umusaruro muri sinema nyarwanda. Uyu Danizo yanyuze mu rugendo rutari rworoshye kugira ngo abe ageze aho ageze ubu ngubu. Danizo yarakoze cyane, team batangiranye batangira gucika intege. Amaze kugera kuri base, ashaka indi team yo gukorana. Nk'uko mubibona muri tableau, muri team batangiranye nta n'umwe wari uyisigayemo, yari mbagwa. Bari bacitse intege, babona ibyo barimo nta musaruro bizatanga. Ariko Danizo, kubera inyungu yari azi bizabyara, yakomeje cyane gukora, arakora cyane, atangira gutumirwa mu biganiro bigiye bitandukanye ku banyamakuru batandukanye ba YouTube. Nk'uko mubibona aho ngaho yari yatumiwe. Nk'uko mubibona muri iyi tableau nanone, yari yatangiye kuzamuka, yageze kuri Energy Radio kwamamaza ku itangazamakuru. Danizo nk'ibisanzwe ni umusilamu. Nk'uko mubibona muri iyo tableau, ni umusilamu. Danizo yakomeje kuzamuka, agera kwa Yago. Nk'uko mubibona muri iyo tableau, Danizo yari ari kwa Yago, hari mu biganiro. Denizo yarakoze cyane ku buryo biteye ubwoba, no kuba ageze aho ageze ubu ngubu ni imbaraga yakoresheje nyinshi cyane. Danizo yakomeje gukora cyane, ntiyacika intege, ku buryo nko muri ayo mezi atarenze nk'abiri cyangwa se ukwezi kumwe, uwitwa Dogita Nsabi yahise amusaba collabo, barakorana videwo, bayikora yitwa Kuri Base. Icyo gihe Nsabi ubwo nawe yari yakazamutse ngo abe icyamamare nk'aho ageze ubu ngubu. Sebasaza Daniyeli yakomeje gukora cyane ku buryo byamuteye imbaraga nyinshi cyane. Abona batangiye kumusaba amacollabo, yari atangiye kubona ko ashoboye, hageze ku rundi rwego. Uyu Danizo amajije kubona ko ibintu byageze ku rundi rwego, team yasi iteranya amafaranga ngo ajye kwa Rocky, ajye kumwamamariza ibikorwa bye. Bidatinze, nk'uko mubona muri tableau, team yaramwohereje kwa Rocky, bateranyije amafaranga ngo bajye kwamamaza. Ntibyatinze, kwa Rocky yagezeyo, baraganira, bagirana ibiganiro, ndetse ibyo biganiro Rocky aza kubyemera, aza kubamamariza. Igitangaje muri ibyo ngibyo, muri ya team yamufashije kuzamuka, ndetse bazamukanye bakorana, bashyira hamwe, bitanze ku buryo bishoboka utanabona, baritanze. Ariko icyababaje ni uko Danizo yazamutse akabura n'umwe azamukana cyangwa se bakomezanya ngo bagere kuri urwo rwego nk'ubu ngubu Danizo agezeho. Birababaje, ni ikibazo gikomeye cyane. Abantu bamufashije bagakorana, nta n'umwe yazamuyemo. Ubu ngubu Danizo ageze ku rwego buri wese yakwifuza kugeraho muri sinema. Uyu Danizo ubu yaragafashe, ari gutanga umusanzu ukomeye cyane muri sinema. Ndabashimiye, ndabashimiye mwakuri iki cyegeranyo. Ngiye cyageze ni Pacifique muniza kuricana ubwa mbere. Kora subscribe, like, share and comment. Ntugacikwe na gace gakurikira k'ubuzima n'amateka bwa Danizo. Ndabakunda cyane. Ciao ciao.